Aravuga rero ati nari maze iminsi ndi mu zindi business nyine z'ubuhinzi, njyewe ati ndi umuhinzi w'umwuga. Hanyuma arambwira ati umugore tumaze gutandukana yagiye aho nyine i Kigali arasharama, rwose aragenda yisiga amavuta aratukura, abamwitaho bamwitaho nta kibazo, ati ngewe kubera agahinda nari nifitiye mbonye ko ni nkaho numvise mukize kuko n'ubundi nari narapfuye mpagaze nkimufite mu rugo. Ati rero natangiye gushyira imbaraga mu kwita ku bintu byanjye, akajya ambwira ko ndi imbwa, akajya ambwira ko ntacyo ndi cyo, ati nyine niyo mpamvu ubona njye nimereye nk'umuturage, ati ariko ibyanjye ndabizi. Arambwira ati umbaze amamiliyoni ubu aka kanya mfite muri ibyo bikorwa mba ndi gukora, ntaho bihuriye no kuba nakicara kuri moto, ati moto yanjye ndayicyura nkagenda nkayiparika, hanyuma ngakurikirana izo projet zindi, izo projet rero ziri mu mamiliyoni aya n'aya n'aya, kandi ndi kumwe n'umugore ntabwo ibyo bintu nari narigeze mbishobora. Ati rero maze kugera ku rwego nibaza niba ari njyewe cyangwa atari njyewe, nkakora binyoroheye, nkatangira kubona amasoko y'imyaka yanjye, nkatangira kubona abantu batandukanye dukorana, inganda, iyo nayo ni inema ikomeye cyane Imana yakuremanye ugomba kubungabunga, ugacunganwa n'icyo cyizere cyawe. Ndamenyesha ukuri uwo mukarane ubu ntabwo nzongera kujya mpaha uwo mukarane atari we untwaje. Nuko ubwo rero uyu nta wundi rero ni nyakubahwa Perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Tubahe ikaze abakunzi ba Umurimbo TV, turabasuje cyane tubifuje kugubwa neza mu muherereye hose mu bice bigiye bitandukanye by'isi. Tubahaye karibu tugiye kuganira rero muri izo nsanganyamatsiko zacu nziza ziba zigamije kwibukiranya, guhugurana no kugirana inama ku byadufasha kugira ubuzima bwiza, imibereho myiza, imibanire myiza ndetse n'ubuzima bwiza muri rusange. Rero uyu munsi tubafitiye insanganyamatsiko nziza cyane twateguye. Nk'uko mubizi tujya tuza hano dufite icyo tugiye kubabwira kandi cy'ingirakamaro. Aha ngaha rero tukaba twateguye insanganyamatsiko ireba buri muntu wese wo mu muryango, ariyo mpamvu tuba tuvuga ngo turebere hamwe ibyadufasha kugira ubuzima bwiza ndetse n'imibanire myiza. Tugiye kurebera hamwe rero ibyerekeranye n'ubuzima bwiza, aho tugiye kwita kureba ku mbaraga cyangwa se ku bimenyetso bizakwereka imbaraga wibitsemo cyangwa se uburyo uri umuntu udasanzwe, kabone n'ubwo abandi bantu wowe bagupfobya, ariko niwibonaho ibimenyetso tugiye kuvuga muri iki kiganiro umenye yuko ugomba kumenya urwego rwawe, ugomba kumenya uko witwara, ugomba kumenya uburyo ubungabunga ubuzima bwawe ndetse n'ibintu byawe kugira ngo bizakomeze bigufitiye akamaro, uzabe umuntu nyine udasanzwe nk'uko Imana yakuremye. Aha ngaha rero bino bimenyetso biragaragaza yuko wowe nyine uba waravutse udasanzwe mu buryo Imana yakuremyemo, ariko rimwe na rimwe iyo utabizi hari igihe nyine utabibamo ngo bikuryohere cyangwa se ubone n'amatunda yabyo. Rero nicyo tugiye kuganiraho kubera yuko amakuru burya ni ingenzi mu bintu ibyo ari byo byose. Mpaye ikaze rero abantu bashyashya bashobora kuba bari kutureba bwa mbere, ngewe nitwa Sauda, chaîne yo ni Umurimbo TV. Tuvuga rero ku nsanganyamatsiko zitandukanye ariko zose twibanda ku muryango nk'uko wabyumvise muri intro. Tuba tuvuga rero ku byadufasha kugira imibereho myiza n'imibanire myiza, abantu bakabaho bishimye, bakagenda batsinda ibintu bimwe na bimwe. Ariyo mpamvu tugusaba nawe kugira ngo ukore subscribe hano ndetse uze gusharinga n'ayo mavideo ku bantu bawe basanzwe batazi Umurimbo TV, hanyuma tujye dufashanya cyangwa se tujye dukora dufite abo dukorera benshi kandi bagutse. Ibi ngibi rero bikazadushimisha, nongera nshimira kuri buri muntu wese uzakora cyangwa se uzubahiriza ibi ngibi ndi kumusaba. Reka rero turambure insanganyamatsiko yacu, aho tugiye kwitangira ku nkuru ntoya nayo ifite uruhare runini muri iki kiganiro tugiye kuganira. Nari ndi ku muhanda rero nteze imodoka kubera igihe cyanyihutanaga, mbona imodoka ntinze kuyibona, ndavuga reka mfate moto. Iyo moto rero ihagaze mbona umumotari ni mugufi, murabizi ko abantu benshi ntabwo bakunda abamotari bagufiya kubera ko impamvu nyine mwe murazizi. Rero mubonye mbona ni mugufi kandi cyane rwose pe, ndavuga se ubu kuko ni urugendo rurerure ngiye gukora ndagenda n'umumotari mugufiya nanone ni mu makorosi, numva nabyo bisa nkaho mbitekereje, ariko uwo mumotari murebye uburyo avuga discipline ye, sinzi nyine ikintu cyambayeho ndavuga uyu muntu ndumva amufitiye icyizere, simuzi ni ubwa mbere mubonye, urumva nyine ni umushoferi wo mu muhanda. Ndangije tuvugana igiciro turumvikana, njya kuri moto turagenda, hanyuma tugezemo hagati mu rugendo sinzi ikintu twakomojeho,
sinkunda kugenda nganira n'abamotari kuri moto kuko si byiza nubwo abamotari bo babikunda cyane ariko buriya biragora ku mugenzi, mujya mubyumva yuko biba bisaba ko usakuza kubera yuko nyine umuyaga ntabwo muba muri kumvikana. Rero motari we yatangiye kunganiriza bikomoje ku kintu ntibuka icyo ari cyo, ariko atangira ambwira uburyo yashatse umugore, nabonaga ari na mutoya ariko aza kumbwira ko afite imyaka myinshi nuko agaragara nk'umutoya, rero yari afite imyaka 15 yubatse urugo, hanyuma muri iyo myaka 15 ngo yataye igihe cyose cy'imyaka 15 kuko uwo bashakanye yaramuhemukiye kandi cyane, cyane pe! Mu kumuhemukira rero byarangiye batandukanye, mu gutandukana aramubwira ati: "Wowe uzaba imbwa wowe ntacyo uri cyo, nta mugabo ukurimo nta ki." Umugore nyine aragenda atangira kubona abantu bamushyira mu ma etaje, bamuha amazu nyine urumva ko batabaga muri Kigali neza ariko birangira umugore we yigiriye i Kigali, ubuzima burendereya, araryoherwa, ibintu bimera neza cyane, akajya amubwira ati: "Wambonye ko wari waranyishe nabi, iti ubundi wowe nta mugabo ukurimo, hari abagabo." Nyine akajya amubwira amagambo nk'ayo ngayo, ni uko motari yambwiraga. Hanyuma arangije rero arambwira ati: ubu ndi gukora runo rugendo kugira ngo" kuko iyo ari ku munsi w'umuganda deja twaganiriye hari ku munsi w'umuganda nibyo. Aravuga ati: "Ku munsi hari before y'umunsi w'umuganda, hari ku munsi wa gatanu, umuganda uzaba kuwa gatandatu." Aravuga rero ati: "Kuwa gatandatu ni umunsi mba nakaniye kubera yuko ku munsi w'umuganda buriya ngo abamotari barakora cyane." Ntago nari mbizi nyine ngo bakora amafaranga menshi. Aravuga rero ati: "Nari maze iminsi ndi mu zindi business nyine z'ubuhinzi, njyewe ati ndi umuhinzi w'umwuga." Hanyuma arambwira ati: "Umugore tumaze gutandukana yagiye aho nyine i Kigali arasharama, rwose aragenda yisiga amavuta aratukura, abamwitaho bamwitaho nta kibazo." Ati: "Ngewe kubera agahinda nari nifitiye mbonye ko ni nkaho numvise mukize kuko n'ubundi nari narapfuye mpagaze nkimufite mu rugo." Ati: "Rero natangiye gushyira imbaraga mu kwita ku bintu byanjye." Akajya ambwira ko ndi imbwa, akajya ambwira ko ntacyo ndi cyo. Ati: "Nyine niyo mpamvu ubona njye nimereye nk'umuturage." Ati: "Ariko ibyanjye ndabizi." Arambwira ati: "Wimbaza amamiliyoni ubu aka kanya mfite muri ibyo bikorwa mba ndi gukora, ntaho bihuriye no kuba nakicara kuri moto." Ati: "Moto yanjye ndayicyura nkagenda nkayiparika, hanyuma ngakurikirana izo proje zindi, izo proje rero ziri mu mamiliyoni aya n'aya n'aya, kandi ndi kumwe n'umugore ntabwo ibyo bintu nari narigeze mbishobora." Ati: "Rero maze kugera ku rwego nibaza niba ari njyewe cyangwa atari njyewe, nkakora binyoroheye, nkatangira kubona amasoko y'imyaka yanjye, nkatangira kubona abantu batandukanye dukorana, inganda iki." Ati: "Mu myaka 5 yonyine tumaranye tutari kumwe, ndi ku rundi rwego, nubwo njyewe ntari umuntu wenda ujya kumwirataho ariko ubwo yari ari kubimbwira." Hanyuma rero reka twikomereze ikiganiro cyacu, muraza kumva aho gihuriye n'iyi nkuru nari ntangiye kubabwira, wenda tube tuyicumbikiye aha ngaha. Tugiye kuvuga ku bimenyetso bizakwereka ko uri umuntu wavutse udasanzwe, nubwo abantu bandi bagupfobya, nubwo bagusuzugura, nubwo bo batabona value yawe cyangwa se uburyo urenzemo, ariko wowe aya makuru nuyumva ukibonaho ibimenyetso, umenye yuko wowe ari wowe uwo nguwo nyine, kandi uyu nguyu akaba ari umuntu, nituvuga ngo umuntu udasanzwe, wumve yuko ari umuntu ufite uruhare runini mu mibereho myiza y'abandi, uruhare runini mu mibereho ye myiza, uruhare runini mu mihindagurikire y'ibihe cyangwa se mu mihindagurikire y'isi. Ndagira ngo nkubwire yuko niwumva tuvuze uno muntu udasanzwe ukumva bino bimenyetso, umenye yuko nyine nubwo bitarakubaho ariko isaha n'isaha uzahura n'ibintu ubone nyine wibuke ko iki kiganiro wigeze kukireba. Mu buzima busanzwe rero uburyo Imana yaturemye, twese iyo turebanye dusanga twese turi abantu kimwe, usibye kubona wenda dutandukanye ku mabara y'uruhu, ikindi ugasanga umwe ni inzobe undi arirabura cyane, undi arirabura mu rugero, undi hari igihe avutse adafite amaguru, undi akavuka hari ingingo zimwe na zimwe zidahari. Reka rero mbabwire yuko niba ibyo ngibyo byose biba kandi ari Imana iturema, wumve yuko no mu bijyanye na spirit cyangwa se mu mbaraga z'imyuka cyangwa se mu bitugenga mu mibereho yacu nabwo turatandukanye cyane.
ariyo mpamvu hari umwana ujya ubona yaravutse, ugasanga nko muri karitsiye bakavuga ati uyu mwana ntabwo uyu mwana asanzwe, ugasanga ni wa mwana uvutse kandi aba bana bakunda kuvuka mbere na mbere muzabarebera ko ari bo bana bakunda kuvuka, bakavukira mu bibazo cyane cyane. Umwana like akavuka atuzuye ni urugero, uyu mwana akaza kuvuka afite ubumuga runaka, uyu mwana ashobora kuvuka nyine ubona ko ari umunyabibazo pe, ariko akaba umuntu udasanzwe mu byerekeranye no kuba ari we muntu ukomeye muri famiye, afite imbaraga zidasanzwe, ashobora gufasha abantu kugera ku bintu bikomeye, ashobora nawe ubwe kwigeza ku bintu bikomeye cyane, mu gihe abantu batigeze bamugirira icyizere na rimwe. Wenda urwo ni urugero mbahaye. Nawe rero aha ngaha ushobora kuba uri na mukuru, ufite imyaka 30, ufite imyaka 35 cyangwa 40, ufite imyaka 20 cyangwa se imyaka 10, upfa kuba gusa ugomba kureba kino kiganiro umenye yuko aya makuru ngiye kukubwira agusobanura ko uri umuntu w'imbaraga zidasanzwe, nubwo wenda wowe utajyaga ubyitaho cyangwa se ngo ubimenye. Ikimenyetso cya mbere uzibonaho kikakwereka ko uri umuntu udasanzwe, ni ukuba uri wa muntu wicara ahantu ugatekereza. Ugatekereza umuntu mumaze imyaka 5 mutabonana, imyaka 2, umwaka, amezi 6, nyine igihe runaka. Ntimubonana, ntimuvugana bya buri munsi, wamutekereza wa muntu ukamubona, cyangwa se uyu muntu akaguhamagara kuri telefone, cyangwa hakaba impamvu iri butume mubonana igihe cyose wamutekereje. Iyo uri kumutekereza, umutekereza cyane wumva wagira ngo uri kumubona mu bitekerezo byawe. Hanyuma rero wamutekereza uwo muntu ukaza kumubona, cyangwa se n'ikintu cyose runaka watekereje ukakibona, cyangwa se wakirose ukakibona. Uri umuntu udasanzwe, ubyemere kandi ikindi nakugiraho inama, ibi bintu ntabwo ari byiza kubibwira abantu. Niba umeze gutyo ntabwo ari byiza kubibwira abantu. Ndababwiza ukuri nanjye niko nari meze, ariko nza kugenda mbivuga kuko numvaga icya mbere rero mbabwira abavandimwe ni amakuru. Aya makuru ntayo nari nzi. Iyo nza kuyamenya ubu nari kuba ndi umuntu aka kanya ushobora guhamagara ngo wenda ibyo reka mbe mbyihoreye ndaza kubivugaho, uburyo aba bantu baba ari abanyabugenge cyangwa se ashobora gukora ibintu bidasanzwe bitandukanye n'abandi bantu. Hanyuma rero ikintu cya kabiri kizakwereka ko uri umuntu udasanzwe, ni ukuvuga ngo ushobora kuba uri umwana mutoya ntacyo wishe ntacyo ariko abantu bakakwanga bakaguhahana, ugakurira muri ubwo buzima usanga uri wa muntu ujya kurega ugasanga uwo urega niwe uregera, ugasanga nta muntu ukwitaho, ugasanga abantu ntibagucira akarutega, ugasanga ni abantu nyine bakubonamo nk'umuntu udashoboye utazagira icyo wimarira, ni ukuri ugasanga abantu baraguhahana nyine barakwanga, ukumva nyine rimwe na rimwe birakubabaje cyane, ugasanga uri wa muntu ukunda guhura n'ibyago, ukunda kugira ibibazo bitandukanye mu bwana bwawe, ugakura ubona wisanga mu bintu by'ibibazo, nta muntu ugukunda ngo abe yakunambira, ugasanga ni gake cyane cyangwa se ufite abantu bake cyane bake, ugasanga nko mu muryango wose harimo nk'umuntu umwe ugukunda cyane, abandi bose bakwanga. Ibi ngibi rero ndagira ngo nkubwire yuko hari igihe bigutera kwiheba, ariko iyo uri umuntu umeze gutyo akenshi uba uri umuntu ufite imbaraga zidasanzwe kandi uba uri umuntu udasanzwe kandi mu buryo bwiza cyane. Ni ukuvuga ngo tubihuje na bya bintu by'inyenyeri z'abantu, uba ufite inyenyeri ipika cyane, yaka cyane, ifite imbaraga cyane. Aha ngaha rero ugasanga abantu nta kintu uri kubarusha, ariko ugasanga abantu bakugirira ishyari nta n'ikintu wifitiye. Ushobora kuba uturanye n'abantu uri wa muntu nyine abantu banga bagirira ishyari, ugasanga rero ibi ngibi biguciye intege, ntucike intege kubera yuko uri umuntu udasanzwe, bafite ikintu kibatera kumva bakugiriye ishyari, baba babona ubarenze kandi mu buryo wowe udashobora kumva, ibi biterwa n'imbaraga zikurimo rero. Ikintu cya kabiri kizakwereka ko uri umuntu udasanzwe cyangwa se wavutse uri umuntu udasanzwe, ni ukuba wicara ahantu wowe ubwawe ukumva yuko inzozi zawe uzazigeraho mu buryo bworoshye. Nta kintu ufite, ntaki, ariko ibyo utekereza byose uri kumva ko uzabigeraho, ukumva urabyizeye pe. Bitandukanye na cya cyizere kiraza amasinde, usanga umuntu ari aho ngaho adashaka gukora, ari umunebwe, ngo ngewe ngo nyine ngo bizakunda, ngo kanaka na kanaka ngo azankiza, ngo uyu n'uyu azangeza kuri ibi, oya.
Uyu muntu udasanzwe we aba yicaye, ibyo akora byose, gahunda ze zose akora, akazi akora kari aho gaciriritse, ariko akumva ko ibintu atekereza yumva ashaka kugeraho, akavuga ati byanze bikunze ibi bintu nzabigeraho, akabyiyumvamo nka feeling, ntabwo ari ibintu afata nyine ngo ngiye kubitekerezaho, usanga ari ibintu ni feelings zimuzamo. Niba wicaye ukajya wumva feelings zikuzamo yuko uzaba umuntu wageze ku ndoto zawe, ibintu ujya wumva nyine ukeneye mu buzima, ukumva ko uzabigeraho, umenye ko niko kuri kandi uri umuntu udasanzwe. Ikintu cya kane ni ukuvuga ngo uri wa muntu ugerageza ibyo uri gukora ukabona biri gucamo. Ukora akazi kose waba ukora, icyiciro cyose waba uburimo, ariko ibyo ugerageje gukora bigakunda, ukabona tuvuge nk'urugero, hari nk'umuntu uza nko muri quartier ahantu runaka cyangwa se mu gice runaka, agashinga nka botike iruhande rwa botike z'abandi bantu. Ugasanga wa muntu ari gukora afite abakiriya mu gihe babandi bari barababuze. Rero ikibabaje ni uko abantu bahita batangira kuvuga ati uriya muntu afite igiti muzabibona. Hari igihe usanga kuko n'igiti kibaho, ariko nanone usanga hari igihe aba ari umuntu udasanzwe wiyiziye kwikorera ibikorwa bye, bigahura na za mbaraga yifitemo we atazi, za mbaraga Imana yamuremanye, yakora ibintu mwe byabananiye bigakunda, mugatangira rero kumwita umurozi, umuntu ufite imiti, umuntu ukoresha ibintu bitandukanye nyine bizana amashaba n'ibiki byose, ugasanga wa muntu botike ye ihora ifuha, yuzuye abakiriya, arakora agatera imbere cyangwa se n'ibindi bintu byose, ashobora no kuzana moto mu muhanda, ashobora no kuzana imodoka mu muhanda, ashobora no gukora iyindi business iyo ari yo yose, mwebwe byaranze, ugasanga nyine uyu muntu we muri kubona yuko biri kugenda byihuta cyane. Wa muntu we rero niba uri wa muntu ugerageza ibyo ugerageje gukora, cyangwa se n'iyo yaba ari n'imirimo isanzwe wabikora ukumva uri kubikora bikoroheye kandi ukabona biri kugenda neza cyane, nubwo abandi byaba byabagoye, byabananiye, umuntu akakubaza ngo ubigenza ute, ukaba ubizi neza yuko ibi bintu by'ibiti ntabyo ugira, ntabwo ujya mu bapfumu gusaba ngo imiti yo gukoreraho ni iki, ukibona ibintu bimeze gutya, ni ukuri ko Imana icyo gukora ni ugushima Imana, ukirinda kugira umuntu uwo ari we wese ubibwira cyangwa se ubisangiza, ukamenya ko uri umuntu udasanzwe, Imana yaremanye impano, sibyo? Impano rero si ukuririmba, impano si ugukina umupira, impano si ukuba uzi gukina amafilime cyangwa se iyindi myuga runaka ijya iboneka nk'impano, ahubwo impano ni impano mvukanwa. Ndaza kubaha urugero ku muntu ukomeye muri iki gihugu wavukanye izo mbaraga zidasanzwe. Ikimenyetso cya gatanu kizakwereka ko uri umuntu udasanzwe rero, ni ukugirirwa icyizere n'abantu batanakuzi. Niba uri wa muntu ubona byoroshye ko abantu mumenyanye bakwizera, ugasanga umuntu muramenyanye, muhuriye mu kazi, mugize gute, noneho ugasanga umuntu arakwizeye kugeza n'aho ashobora gutinyuka kukuganiriza n'amabanga yiwe, agatangira akakubwira ibintu nyine wumva utatekerezaga ko yanakubwira, ukabona nyine, reka mbahe urugero, njyewe nagiye guhaha mu minsi mike ishize rwose, njya guhaha kwa Mutangana, mpageze nyine umukarani araza ati ngo utwaze, ndangije ndavuga naramubonye gutya gusa, mpita numva ndamwizeye, ntiteye ko asa nabi cyane, afite ibintu by'amase mu maso gutyo, ubona ko asa nabi, urebye nabi yanakwiba, mbese urabona ko abantu basa nabi akenshi, ariyo mpamvu mbwira abantu ngo mujye mugira isuku, iyo umuntu asa nabi akenshi usanga abantu bamushyiraho n'ibyaha atakora, ariko njye naramubonye disi numva ndamwizeye cyane, muhereza ako kazi, atari kwa kundi uvuga ngo umuntu umuhaye akazi ngo ndakebaguzwa, ngo ndebe ngo atankwepa, ngo atanyiba n'iki, ariko maze no kumuha akazi disi naje gusanga muri iriya karitsiye akoreramo ni umwizerwa, abantu ahubwo baramuzi cyane. Nuko ubwo rero ndagira ngo mbabwire yuko nawe wenda bijya bikubaho kubona umuntu ukumva uramwizeye direct, nyine ukabona ko umubonyemo umuntu mwiza, umuntu nyine ukumva uramwizeye pe nta n'ikindi kibazo. Ari naho nanone bihurira na wa mumotari natangiye mbabwira. Wa mumotari ubona ukumva uramwizeye, ukumva nyine aragukuruye, ariko nimwumva abantu mujya musesengura ibintu mu buryo butari bwo, niwumva ngo umuntu aragukuruye wumve yuko agukuruye mu bintu bijyanye n'icyizere cyawe nyine umugiriye nk'umuntu, ukumva nyine umugiriye icyo cyizere nk'umuntu ubona ko ari inyangamugayo kandi usanzwe utanamuzi. Rero aba bantu babaho, usibye ko hari n'ababyitwaza bagahemuka, ariko ndagira ngo nkubwire yuko niba uri wa muntu uhura n'abantu bagahita bakwizera mu buryo bworoshye cyane, umenye yuko wavutse uri umuntu udasanzwe. Iyo nayo ni inema ikomeye cyane Imana yakuremanye, ugomba kubungabunga ugacunganwa n'icyo cyizere cyawe. Ndabamenyesha ukuri, uwo mukarane
ubu ntabwo nzongera kujya mpaha uwo mukarane atari we untwaje. Nuko ubwo rero ndagira ngo nkubwire yuko nawe niba ujya ubona umuntu ukumva uramwizeye cyane, ujye umenya ko ari umuntu udasanzwe. Niba ufite umwana wawe mu rugo, ugasanga abandi bantu bamugirira icyizere, niwe bantu bashaka kwigeza hafi yabo, niwe umenye ko uyu mwana wawe ni umuntu udasanzwe. Niba nawe ubwawe bikubaho uri umuntu udasanzwe, ibi rero ugomba kumenya ko aya makuru kuyamenya ari ingenzi, bizagufasha kwibungabunga no kumenya yuko isaha n'isaha nyine uzagera ku bintu bikomeye cyane kubera yuko nyine uri umuntu udasanzwe. Ntuzatinye gukora, ntuzatinye kugira ibyo ugerageza kuko nubigerageza uzabikora kandi bizakuryohera. Ikintu cya gatandatu rero nta kindi kintu kibi cyane kiranababaje, ndagira ngo nkubwire yuko ni ukwangwa n'abantu, bakakwanga bakanakwita umurozi. Urabizi neza yuko nta ubwo burozi ntuzi n'umuti w'igicurane, ariko abantu bakwita umurozi, barakwishisha, bakubonamo umuntu, niba utari umurozi waba uzi n'imiti gakondo nyine ishobora kuvura nk'abantu barozwe cyangwa iki, bakakubona muri iyo shusho, abandi ukabona nyine bari kukwishisha nk'umuntu w'umurozi. Ndagira ngo mbabwize ukuri yuko wenda tugendeye no ku mateka y'intumwa z'Imana zaje ku isi mu butumwa bwiza cyangwa zituzaniye ubutumwa bwiza bwo kudushyira mu buzima bwiza, bagiye bazita abarozi. Intumwa z'Imana rero zarangwaga no kuba zaravutse zidasanzwe kubera yuko ntabwo ari buri muntu wese Imana yatumaga abo yabaga yaratoranyije. Nimusubira mu mateka y'intumwa z'Imana rero muraza gusanga barazitaga abarozi, ugasanga nyine abantu barazigendera kure, yagira noneho nk'ikintu akora muri bwa bugenge cyangwa muri bya bitangaza Imana yari yarabahaye imbaraga zo gukora, ugasanga aho kugira ngo babibone nk'aho ari byiza, barabita abarozi. Niba nawe uri ahantu abantu bakajya bakusebya, bakwita umurozi, ubizi neza ko nturajya ku mupfumu, nturahura n'umurozi, nta mbaraga n'imwe y'umurozi ikubarizwaho, don't worry, nyine tuza umutima wawe, wumve yuko icyo ugomba gukora ari ugukoresha imbaraga zawe mu byakugirira akamaro n'iterambere ryawe, kuko ibyo uzagerageza gukora bizacamo, nibimara gucamo abantu bakomeze bavuge bati nyine biri gukunda kubera ko ari umurozi. Ntuzatinye gukora, gerageza, irinde amagambo y'abantu kuko ibyo ngibyo bazahora babikuvugaho kugeza igihe uzasazira, ariko ibyo ngibyo bakabiterwa n'iki? Bakabiterwa nyine n'ukuntu bo ubwabo baba babona hari imbaraga zidasanzwe zikurimo, zirapika cyane ku gipimo cy'uko bumva bacanganyukiwe, noneho mu gucanganyukirwa bakibaza ibyo ari byo bakavuga bati uriya muntu ni umurozi. Nicyo ngicyo kibibatera, utagira ngo ni uburyo wenda baba bakwangamo, nabo ntibazi ikintu kibibakoresha. Ndagira ngo nkubwire ngo kuraje ahubwo, kandi ujye urushaho no gushimira Imana, hanyuma ukore cyane. Ikintu cya karindwi kizakwereka ko uri umuntu udasanzwe rero nshuti yanjye, ni uko uri wa muntu abandi uzaba ukorera muri kampani runaka, uzaba uba iwanyu mu muryango, uzaba nyine abantu bumve yuko kuba udahari kwawe hari ibintu byinshi bitari bukunde. Nyine abantu bagahora bumva yuko kuba uhari bakumva baratekanye, bakumva n'ibintu byose biri bukorwe biri bugende neza, niba ari muri kampani nyine kumva uhari, bakumva ko nyine uri umuntu ushoboye. Ubwo nawe ufite inshingano zawe muri iyo kampani wenda urugero cyangwa se muri iyo sosiyete, ariko nyine bakumva batekanye cyangwa se ibintu byose biri bugende neza kubera ko uhari. Hari abantu hanze aha ngaha bameze gutya, ugasanga ni wa muntu bavuga ngo isaha ngo nyine ugasanga akantu kose kabaye. Ikindi uyu muntu nyine tukiri muri izi serivisi turi kuvuga, aba ari umuntu uzi utuntu twinshi dutandukanye, kubera na za mbaraga zimurimo, ntabwo ari uko aba ari umuhanga cyane, ahubwo ni uko aba yifitemo izo mbaraga z'uko akantu agerageje gukora karakunda. Ugasanga rero ni wa wundi bahamagara, ngwino undebere computer yanjye bigenze gutya, wayikoraho igakunda. Ngwino undebere aha ngaha bigenze gutya, wabikora bigakunda. Ngwino, noneho bakagufata nk'umuntu urenze nyine uba ukavarinze ibintu aho ngaho, ku buryo nyine bumva niba udahari nyine kuba udahari kwawe hari icyuho gikomeye cyane cyabaye, yaba mu muryango, yaba mu rugo, yaba muri kampani, yaba mu kazi ukoramo serivisi runaka iyo ari yo yose, bakabona nyine ko hari icyuho cyabonetse. Kuba udahari nyine barumva batamerewe neza, badatekanye. Umenye ko uri umunyembaraga zidasanzwe, uri umuntu nyine ufite inema Imana yakuremanye, urakomeye cyane. Ibyo kandi jya urushaho kubishimira Imana no kumenya ko ugomba kutabivuga ku bantu abo ari bo bose.
Ikintu cya cyenda rero kizakwereka ko wifitemo imbaraga zidasanzwe Imana yakuremanye, ni wa muntu wumva abayeho mu buzima akumva afite ituze mu mutima, ukumva uratuje niyo waba uri mu ntambara, niyo waba uri mu bintu bikomeye, ukumva nyine ukabona ko biteye ubwoba yego, ariko ukumva mu mutima wawe hari amahoro, ukumva nyine uranyuzwe uko ubayeho kose, byanze ukumva uranyuzwe ukavuga uti bizakunda nta kibazo, ukumva uratuje nyine ubuzima aba bantu bameze gutya ntabwo bubahereza icyo bita, ntabwo bubacanganyikisha, ntabwo nyine bubatesha umutwe. Tugeze rero ku mwanya wa 10 aho tugiye kubabwira ikimenyetso cya 10 kikwereka ko uri umuntu udasanzwe, gusa mbere y'uko nkibabwira reka mbanze mbabwire wa muntu ukomeye nababwiye muri iki gihugu ufite imbaraga zidasanzwe. Uyu nta wundi rero ni nyakubahwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Uyu mubyeyi afite imbaraga zidasanzwe, ubyemere ubihakane, uyu mubyeyi ni uko nguko bimeze. Nawe abarizwa muri iki cyiciro cy'aba bantu bavukanye imbaraga zidasanzwe. Uzabibona rero kubera yuko byonyine no kuba yarabashije kuyobora kino gihugu, uyu munsi abanyarwanda tukaba dutuje dutekanye, ibintu byose bigenda ku murongo ari amahoro, ari igihugu cy'intangarugero muri Afurika cyangwa se no ku isi, abantu bakaba bakiboneraho urugero rwiza rw'imiyoborere, ntabwo ari ukubera yuko ari abanyarwanda b'abana beza babashije kumworohera, abanyarwanda turaziranye mu by'ukuri, ntabwo ari abantu boroshye, ariko nanone kubera za mbaraga zidasanzwe yifitemo, iyo mpano Imana yamuhaye niyo imufasha kubasha kuyobora kino gihugu. Nababwiye rero sinzi niba ari ku mwanya wa kangahe yuko uyu muntu wifitemo izi mbaraga icyo agerageje gukora kirakunda. Uyu rero byahuye n'uko ariko ameze, ni nayo mpamvu nawe nimba yagerageje kuyobora igihugu biraza gukunda kubera yuko Imana iba yaramuhaye impano ikomeye cyane, ntukwiye kwigora uvuga ngo nzajya kumuhanurira ngo kugira ngo mwereke ibijya imbere n'ibitajya imbere, uyu nguyu aba ari umuntu udasanzwe wifitemo imbaraga, kugeza n'aho nyine nababwiye ku wundi mwanya runaka ntibuka, yuko bamwita n'umurozi. Impamvu bamwita umurozi urayizi? Ni uko we ni wa muntu ushobora gutega mu nzira iki kintu, wagitega agaca iyindi nzira kubera za mbaraga ziba zimuyobora, ziba zimurimo. Uyu ushobora kumutega uburozi hano, yarangiza ntahanyure. Kubera iki? Kubera yuko nyine nk'uko nababwiye za mbaraga. Hanyuma iyo bitagenze gutyo rero abantu bahita bavuga ati uyu muntu nawe ni umurozi. Ni umurozi. Ushobora kumutega ikintu kiri bumuturikane hano, aha ngaha ntahanyure, kandi mu by'ukuri yari yo nzira yonyine iri aha ngaha, akemera kurira ishyamba akanyura mu byatsi. Abantu nk'aba ngaba bariho, nanjye hari abo nzi bameze gutyo. Rero ibi ngibi nanone biba ari imbaraga ubwazo, ushobora kumukorogera ikintu mu cyayi cyangwa se mu kintu runaka kugira ngo kimuhitane, yarangiza hakaba impamvu nawe ubwe atateguye ituma cya cyayi atari bukinywe. Niyo mpamvu mubona wenda n'urugero rw'uyu musaza sinshaka kumutindaho kuko sindi umunyapolitiki, sinjya nanashaka no kubivugaho, muzabona yuko hari impande nyinshi zigerageza kugira ngo nyine zishake guhungabanya uyu mutekano w'iki gihugu cyacu, ariko kubera ko ku isonga hari uyu muntu ufite imbaraga zidasanzwe, twicare ubundi tujye dutuza dushime Imana tumusengere, kubera yuko n'ubundi nyine baragerageza. Si ukuvuga yuko uyu muntu ari we muntu ufite ibitwaro bikomeye cyane, ari we muntu ufite urenze cyane, ahubwo ni uko nyine ni wa muntu Imana yaremye mu buryo budasanzwe. Izo mbaraga imuha rero, uyu muntu nyine abantu baramutinya, bashobora no kuba bamukekera ibintu atanafite kubera nyine za mbaraga zimurimo. Ya nyenyeri imurika igacana ikagera kure, abantu bagacanganyikirwa bagatangira amashyari akabica akabazengeza bakabaza ati uyu muntu ameze gutya. Rero turi kumuvuga nk'umuntu w'umunyacyubahiro kandi ukomeye cyane muri iki gihugu. Nawe mu buzima ubamo uzasanga hari ukuntu umeze gutyo. Niba umeze gutyo rero nta kindi cyo gukora no gushimira Imana, ukareka kujya kubwira abantu ngo urabona ngo njyewe ngo ndi umuntu umeze gutya na gutya, ngo iyo mbikoze gutya bigenda gutya, ngo ibyo ngerageje birakora. Nimba bakwita umurozi kubera ko ukora business ikagenda neza, bakakwita umuntu ufite igiti, it's okay, bihorere. Bihorere kubera yuko n'ubundi ntabwo uzisobanura ku bantu ngo mpaka ugeze ise ryari. Wowe Imana icya mbere ni uko yakoze icyo bita kukubungabunga, ubundi nta kindi.
Tugeze rero ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 turahasanga ikimenyetso rero kikwereka ko uri umuntu udasanzwe, icyo nta kindi ni ukuba uri umunyabwenge. Niwumva mvuze ubwenge, ntiwumve ko ari abantu bize amashuri menshi, bya bishuri bitagira umubare, ari abantu oya, ndavuga ubwenge, ubuhanga umuntu avukana, ibi ushobora no kubisanga ku mwana muri karitsiye, muri famiye ugendamo, ahantu hatandukanye, ukabona umwana muto cyane, tujya twirirwa tubabona no ku mateleviziyo cyangwa se ku makuru atandukanye, usanga umwana agerageza gukora nk'akantu akagahimba, akagahanga, akagashyira hariya, mu by'ukuri ibintu bihangwa n'abantu bize amashuri utabara, ariko ugasanga uyu mwana we aricaye, arabikoze, nta hantu ari kubirebera, bimuturutse mu bitekerezo, bimuturutse cyangwa se ikintu cyose agerageza gukora, ugasanga umwana ni umuntu nyine ukora ibintu bidasanzwe, ku buryo buri muntu wese abireba akavuga ati uyu mwana nta ese uyu mwana bite? Ibintu byose akoze akabibonamo, akabikora mu buhanga, akabikora nyine mu bwenge, kandi we mu by'ukuri aba abikora mu buryo buri easy, bworoshye, bworoheje, ariko ibyo agerageje gukora byose ukabibonamo ubuhanga. Ubu bwenge rero ni ubwenge karemano, ni ubwenge bw'impano, ni ubwenge buvukanwa n'umuntu nyine wavutse muri cya cyiciro cy'abantu badasanzwe. Ariyo mpamvu usanga hari nk'abana ubona ajya ku ishuri ugasanga ni indangare pe, ariko azi ubwenge mu ishuri, aratsinda atiriwe agorwa ngo ari kwiga, atiriwe apanika, atiriwe agira gute, ariko ugasanga yabigerageza bigakunda, ibintu byose umuntu wese umubonye akamubonamo umuhanga, umunyabwenge. Uyu muntu rero aba afite ubwenge buri natirere, ariko bwa bwenge nituvuga ubwenge ntiwumve ubucakura, wumve ubwenge bukora akazi gakomeye, wumve ubwenge bushobora kugirira akamaro buri muntu wese, kubera ko ibyo akora akenshi biba ari ibintu bifite n'akamaro akenshi. Biba birimo gufasha abantu, biba birimo gukora ibintu nyine bifite akamaro ku isi, bifitiye nyine abantu b'isi ndetse n'abantu b'Imana akamaro, niba ariko nabivuga. Usanga rero uyu muntu umeze gutya ari umuhanga, byaturutse kuba yaravutse adasanzwe, uyu ashobora kuyobora abantu bize we atarize, uyu ashobora gukora ibintu bitandukanye by'abantu bize kandi we atarize, uyu nguyu ashobora kugirirwa nyine icyizere nk'icy'umuntu wize amashuri menshi cyane kandi ntayahari. Ibi ngibi rero ndagira ngo nkubwire yuko uzabyisangaho igihe cyose uzaba ukaba ukora ahantu wifitiye ubwoba bw'uko utize ni urugero, ariko abantu ni wowe igihe cyose bari guhitamo kugira ngo ube ari we muntu uhagararira ibintu bikomeye, abe ari we muntu bagomba gushinga inshingano zikomeye cyane zakagombye gukorwa n'abantu b'abanyamashuri menshi, ugasanga wowe bari kukubonamo izo mbaraga z'uko ibyo bintu wabishobora. Menya yuko rero wavutse uri umuntu udasanzwe. Kanongereho n'akandi ka 11 rero, aka ngaka rero ni igihe uzibona uri wa muntu nta kintu ufite mu buzima bwawe, uri umuntu usanzwe, nta mitungo ufite, nta bwiza bushamaje ufite, nta kimero kidasanzwe ufite, ariko ugasanga abantu nyine bameze nk'aho bakurwanira. Abantu bameze nk'aho bakurwanira. Abantu ubana nabo bagahora bo bafitanye ibibazo bumva bakurwanira, ugasanga nyine abandi bakugirira amashyari, nyine ukibaza ukabona uwo muntu agashobora kuba yakureba akanakwanga, akakurakarira nta mpamvu, ugasanga nyine abantu barakugusaba igihe utababonera n'igihe bakakurakarira nyine bakigira nyine ukibaza, bijya bibaho, hari abantu nzi binabaho. Ugasanga uribaza se none se kubera iki aba bantu barimo kumfa, nimba ari ukumfa nyine bakabikora mu buryo nabo batazi, ariko mu by'ukuri ugasanga bose igihe cyose bari guhitamo wowe. Muri kwa guhitamo wowe, abandi rimwe na rimwe bakanakurakarira cyane, bakakwanga, bakakugirira ishyari, ugasanga ukaba wakibaza uti se ko nta kintu mfite, ko ntari umukire nk'ibyo bafite, ko nta mitungo mfite nk'iyo bafite, ko ntafite amashepu nk'ayo bafite, ko ntafite nimba ari six pack nk'izo bafite, ko ntafite ubushobozi bwo gukora gym kubera iki bari kumbona nk'umuntu, nyine ugasanga abantu mu nshuti zawe, abo mwigana, abo mubana muri sosiyete, mu buzima bwose bwa buri munsi ndetse no mu miryango, bameze nk'abantu nyine bameze nyine usanga bahangayikiye kuri wowe. Bamwe bahangayikishijwe n'ishyari kubera ko bumva bagukeneye, abandi bahangayikishijwe no kuba bagukeneye. Nshuti yanjye, urakomeye nyine cyane, urakomeye, Imana yakuremyemo ibitangaza wifitemo wowe mu buryo utazi. Ikintu cya mbere rero ugomba gukora iyo usanze umeze gutya,
ni ukwibombarika no gushimira Imana kenshi cyane, ukayishimira uyibwira yuko yarakoze kuguha impano, yarakoze kukurema mu buryo bwiza, hanyuma kandi ugakomeza uyisaba uyibwira uti Mana komeza nyine umbungabunge, ukomeze ibi byiza wampaye, ubihagarareho nyine ubirinde, hanyuma ikindi nawe nanone ukirinda, ukitwararika, ukabaho neza, ukagerageza kubanira abandi bantu amahoro, ariko nanone ukirinda kujya uvuga ibyiza byawe ubibwira abandi bantu, kubera yuko nanone hari uburyo ushobora kubibwira abantu babi, bakaba bagira gute, bakaba baguca urwaho, bakaguhemukira, cyane cyane nk'aba ngaba baba bafite imbaraga z'uburozi, cyangwa se aba bantu nyine b'abacawi, aba ngaba bafite imbaraga nyine zo kuba bakwangiza abantu, ndetse no guhemukira abantu babinyujije mu mbaraga zabo nabo z'imyuka mibi, sibyo? Hanyuma rero gusa nanone amahirwe yandi aba ahari ni uko usanga aba bantu bameze gutya baba bafite ubwirinzi, nyine Imana iba yarabashyiriyeho protection ikomeye cyane, ku buryo usanga n'ubundi aba yararozwe kenshi guhera ari umwana, abanyeshyari, abo b'ibijisho babireba bakavuga ati uyu mwana ariko azaba umuntu ukomeye, bakabirakariramo, ariko kubera ukuntu nyine aba ari protected, nta muntu ushobora gupfa kumwangiriza impano, kubera yuko nyine urumva nawe nyine imagine ikintu cy'Imana yikoreye yiremeye kiba ari igitangaza, ntabwo buri kintu cyose gipfa kugihungabanya, gusa nyine nanone hari abacawe baba bafite imbaraga zikomeye cyane, ugasanga ashoboye kuba yakwangiza, ariko ubundi iyo bitagenze gutyo nta kindi kintu cyapfa kuguhungabanya. Hanyuma rero kandi Imana ikomeze igushyigikire wowe, kandi nanone n'abandi nabo batisanga bafite ibyo bimenyetso, mwumve yuko namwe Imana nyine iri kumwe na twese, nyine Imana iradukunda, iba yarakuremye ikakurera, ikagukuza, ikemera ko ugeze aka kanya uri kureba iki kiganiro nyine ku myaka ufite, ubasha kubona interineti n'ibindi bintu byose, ni ukuvuga ngo nawe uba uri umuntu udasanzwe mu buryo bwawe, ariko nanone turi kuvuga kugenda tuvuga ku bintu by'umwihariko. Aha ngaha rero twavuze bamwe, hari n'abandi tuzavuga ubutaha nanone bafite ibindi bimenyetso byerekana ko bazaba abantu b'abakire ku mafaranga, kandi nubibona uzasanga ibi bintu ari byo. Ibi ngibi rero byo ni ubuzima bwa buri munsi bwose, uyu nguyu we yisanga hose, ntiyaburara ngo ni ukubera yuko yakennye, ushobora kuburara wabuze umwanya wo kurya, ariko ntiwabura ibyo kurya, reka reka reka, ntiwabura amafaranga, ntiwabura abantu bagukunda, ntiwabura, mbese ntabwo waburanirwa iyo uri umuntu umeze gutya. Kandi nanone nyine mutinyuke, mushore, mukore, nimba udafite akazi aka kanya kora bizinesi, ibyo uzakora bizakunda, ahasigaye ukomeze wenjoyinge ibyiza Imana yakuremanye. Reka rero nsoze mbabwira yuko impamvu mba nateguye ibiganiro ari uburyo tugomba kuganira mu muryango kugira ngo turusheho kwimenya, noneho ibyo dufite birusheho kutugirira akamaro no gufasha isi muri rusange. Naho ubutaha, bye bye.